turabasoje mwahisemo gukurikira televiziyo Rwanda kandi tunabahaye ikaze ku makuru ya televiziyo Rwanda tugiye kubagezaho mujye kwegezwa na Ngabire EJT Bibio Keshe Matitie uraza kutugezaho amakuru ya siporo wiriwe neza ndakomeye cyane aya makuru yacu agiye kugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente asanga hakwiye kongerwa ibikorwa bihindura imibereho y'abatuye mu bihugu bihuriye mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba hanyuma yuko zimwe mu modoka zitwara abagenzi zaguzwe na leta zigeze mu Rwanda bamwe mu bikorera baravuga ko biteguye kubyaza umusaruro amahirwe bahawe n'igihugu muri siporo byifashe bite mu mujyi wa Kigali ikipe ya AS Kigali ifashwe n'umujyi wa Kigali kugeza ubu ngubu umutoza wa Kasamungu Andre nta kibarizwamo kubera ko ubukungu ntago bahagaze neza ndetse amakuru ava mu gice cya Nyamirambo nuko abakinnyi b'ino kipe bamaze amezi abiri badacana imbabura bafite umukino ugomba kubahuza n'ikipe ya Mukura n'ikipe ya APR FC yo yahiriwe n'urugendo rwo mu karere ka Nyagatare aho batsinze ikipe ya Sanese igitego kimwe kubusa cya Victor Mboma kuri ubu bakaba bayoboye urutonde rwa shampiyona reka nanone twongere tubahe ikaze ku makuru twabateguriye tuyahere hano i Kigali minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente hasanga hakwiye kongerwa ibikorwa bihindura imibereho y'abatuye mu bihugu bihuriye mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ibi hakaba bigarutseho ubwo yagezaga ijambo ku nteko rusange y'inteko ishinga amategeko y'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAR irimo kubera i Kigali kwizera John Patrick na Safari Desire badutegura inkuru ikurikira Minisitiri w'intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente wari uhagarariye Perezida wa Repubulika Paul Kagame niwe wagejeje ijambo ku nteko rusange y'inteko y'inshinga amategeko y'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAR yagaragaje ko hari byinshi uyu muryango umaze kugeraho gusa ngo hari ibigikenewe gukorwa In this regard, the people of the East African community ni muri urwego abaturage b'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba bafite byinshi bategereje ku nzego ziyobora uyu muryango cyane cyane mu gutuma ukwihuza kw'ibihugu bigize uyu muryango bizana impinduka zigaragara ku mibereho yabo by'umwihariko impinduka zituma umuryango ukora aho umutungo uhari ukoreshwa mu buryo bugirira akamaro abaturage bose Ibi ni ibyifuzo by'abaturage muhagarariye. Ni muri urwo rwego gushyira mu bikorwa imishinga na za gahunda byo muri uyu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ari ibyihutirwa. Ibi bizafasha mu kwihutisha ubucuruzi mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ihiganwa no koroshya ubucuruzi mu karere. Mureke mfate aka kanya mvuge no ku byagezweho mu myaka 18 ishize hatangijwe gahunda yo gushyiraho za gasutamo zihuriweho. Umusaruro ni uwo kwishimira kuko uburyo ibihugu byo muri uyu muryango bicuruzanya byazamutse cyane aho byavuye kuri miliyari 5 na miliyoni 800 z'amadolari muri 2013 bikagera kuri miliyari 10 n'ibice 9 z'amadolari muri 2022 abadepite bahagarariye ibihugu byabo muri yara bari Kigali aho bamaze iminsi baganirira muri za komisiyo ku ngingo zitandukanye zigamije iterambere ry'uyu muryango Depite David Oresankong uhagarariye Kenya muri EAR asanga iterambere ry'uyu muryango rikwiye kureberwa ku buhahirane n'urujya n'uruza rw'abaturage And I'm very happy to be here in Kigali Rwanda The cleanest city in the world and hopefully Nishimiye kuba hano Kigali mu Rwanda umugiceye ku isi twizeye ko nidushyiraho leta zunze ubumwe za Afurika Kigali izaba umurwa mukuru wa leta zunze ubumwe za Afurika turashaka ko umuryango wacu ugizwe n'abaturage basaga miliyoni 300 bakora ubucuruzi muri uyu muryango bava mu gihugu kimwe bajya mu kindi nta gushyiraho ibintu by'imipaka na za visa turi hano kugira ngo tuganire ibijyanye no kwihuza kw'ibihugu bigize uyu muryango visa issues so we will be here to discuss issues of integration Depite Fatuma Ndangiza uhagarariye itsinda ry'abadepite bahagarariye u Rwanda mu nteko ya EAR aragaruka kuri imwe mu mishinga y'amategeko izaganirwaho muri iyi nteko rusange by'umwe hariko hari umushinga urebana n'ibya farumasi kuko dukeneye kuba twagira inganda zikora imiti aha muri aka karere kuba u Rwanda rwarafashe n'iya mbere rwatangira uruganda rwa vaccine ngira ngo hari byinshi twabigiraho dufite n'undi mushinga urebana n'iby'ubworozi uburyo habaho guhuza amategeko yacu
kugira ngo tugire ubworozi bwa kijyambere ariko no gufasha kugira ngo aborozi bacu bagirire akamaro dufite gahunda yo kuzasuzuma za raporo zo mu makomisiyo zirebana n'ibikorwa twagiye dukora dukurikirana uko ibihugu byacu bishyira mu bikorwa gahunda za East African Community harimo nk'ibirebana ibyo byo guca amasashe twagiye tubaza buri gihugu aho kigeze hari gahunda yo gusura ibikorwa bitandukanye birimo ibijyanye n'ibidukikije amashuri icyanya cyahariwe inganda kiri Masoro mu mujyi wa Kigali Special Economic Zone iyi nteko rusange yabagize inteko ishinga amategeko mu muryango wa Afrika y'Uburasirazuba iteraniye hangaha i Kigali yatangiye guhera ku tariki 26 z'ukwezi kwa 11 ikaba izarangira imirimo yayo ku tariki ya 7 z'ukwezi kwa 12 nyuma yaho hakazabaho n'ibikorwa by'imikino bizahuza ibihugu bihuriye mu muryango wa Afrika y'Uburasirazuba Kwizera John Patrick Televiziyo Rwanda i Kigali Nyuma yuko zimwe mu modoka zitwara abagenzi zaguzwe na leta zigeze mu Rwanda bamwe mu bikorera baravuga ko biteguye kubyaza umusaruro amahirwe bahawe n'igihugu mu bijyanye no gutwara abantu mu buryo bwa rusange inkuru ya Calixte Kaberuka tujye gukurikira Ubwo yakiraga indahiro ya Perezida wa Sena tariki ya 9 Mutarama uyu mwaka Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagarutse ku kibazo cyo gutwara abantu mu buryo bwa rusange nka kimwe mu byo yamenye bibangamiye abaturage Iki gihe umukuru w'igihugu yasabye inzego bireba iki kibazo kigakemuka mu maguru mashya abaturage ko bagenda amabisi cyangwa iki ku buryo buboroheye barambwira ko birimo ikibazo ibyo nibyo numva hanze mu baturage babishinzwe nta urakingezaho wenda murabizi cyangwa ntimubizi muva hamujya gukurikirana kugira ngo mumenye ikibazo uko giteye tuyishakire umuti gikemuka kiva mu nzira ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri bamwe mu bayobozi muri guverinoma mu kiganiro bagiranye na televiziyo Rwanda bagaragaje ko hari bisi nini zitwara abantu mu buryo bwa rusange zigera kuri 40 zageze ku butaka bw'u Rwanda i Kigali mu gihe izindi 63 nazo ziri mu nzira Umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'Imari n'Igenamigambi Richard Tusabe asobanura ko izi modoka zigiye gutangwa kuri inkunganire ya leta bityo ko uyishaka amarembo yafunguwe. Kuki rero leta yagiye mu kujya kugura izi bisi? Ubu tuvuganya dufite bisi hafi nka 400 mu gihugu cyose. Kujya kubabwira ngo mugure bisi 200 icyarimwe twasanze bibaremereye abikorera. Turabareka tujye tuye tuzigure tuzizane turere ko twazibaha mu buryo buboroheye kuri Munguzite Honeste umuyobozi mukuru w'ihuriro ry'abatwara imodoka avuga ko aya ari amahirwe akomeye cyane kubikorera kubyaza umusaruro izi modoka leta rero yarabirebye irabisuzuma ikora inyigo ibona ko iki cyo kirimo iramutse idafashije abikorera ntabwo cyari gukemuka vuba cyari kuzafata igihe kandi muri iki gihe turashaka kwihuta ibyo rero nicyo urebye niyo mahirwe dufite ikindi amahirwe dufite akomeye nuko begereye amabanki dukorana nayo barabidufasha BDF iza imeze nk'umwishingizi ku buryo bitazadusaba izindi ngwate zihanitse nkuko byagera bigenda igihe twajyaga gufata inguzanyo muri banki abaturage basanga izi modoka zazaza ibicyuho cyahamwe hari ibyerekezo bitari bifite imodoka cyangwa zikunganira izari zihasanzwe kugira ngo ibihumbi baterwaga n'ubuke bw'imodoka muri Kigali bigabanuke aho nk'izi bisi zaje numvishe ngo hari bisi zaje bashobora kuzongeramo nk'ubu ngubu wenda nk'ari inkeka zaza igira nka kampani nk'ebyiri aho ngaho baza bagatwara abagenzi vuba vuba apana gutegereza urabona ko hari n'abantu bategereje n'ubu ngubu kandi imvura irimo kugwa barimo kunyangirwa ibingibi ntabwo byagakwiye ko ari 2023 izo modoka zaza zikunganira izindi nyine wenda niba ikibazo cyarabaye imodoka nkeya urumva byaba bidufashije rwose leta yabitugiriye neza hari hashize igihe gito abafite imodoka zabo bwite bemerewe kuzikoresha mu gutwara abantu mu buryo bwa rusange
nk'igisubizo leta yari yashakiye abaturage batahwemaga kugaragaza imbogamizi bahura nazo. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Jimmy Gasore avuga ko izi modoka zakoraga muri ubwo buryo zigiye guhagarara. Abandi bantu bakora gutwara abantu mu buryo bwa rusange ariko bakabikora mu buryo bunyuranyije n'amategeko, abo tuzabasaba ko babihagarika kubera ko tworoheje uburyo bwo kubona ibyangombwa byo gutwara abantu muri rusange, ndetse na ziriya iyase tuzemerera guhabwa uruhushya zigakora mu mujyi wa Kigali nubwo zifite aho zigenewe. Iyase ndavuga imodoka ntoya, ku buryo twumva ko nta mpamvu umuntu yagombye gukomeza akora mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Imyaka itanu irashize mu mujyi wa Kigali imodoka zitwara abantu zaragabanutse ku gipimo kiri hejuru ya 32%. Muri 2018 imodoka zitwara abantu muri rusange mu mujyi wa Kigali zari 475, ariko kuva icyo gihe zaragabanutse, aho mu ntangiriro z'uyu mwaka zari kuri 327. Umubare w'izi modoka uhabanye cyane n'uw'abaturage basaga miliyoni 1,700,000 batuye mu mujyi wa Kigali tutabariyemo abawugenda, nk'uko imibare y'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare NISR ya 2022 ibigaragaza. Kaldexte Kabiruka mu mujyi wa Kigali. Naho abahanga mu by'ikoranabuhanga ry'utudege duto tuzwi nka drone basanga u Rwanda ruzaba igicumbi cy'ikoranabuhanga mu myaka iri imbere bitewe n'ishoramari igihugu kirimo gushyiramo, ndetse n'abafatanyabikorwa bo mu migabane itandukanye barimo gufatanya n'u Rwanda. Bosco Kwizera yadutegura inkuru ikurikira. Drones cyangwa indege nto zigurutswa nta mupilote kugeza ubu zikoreshwa mu rwego rw'ubuzima, zigatanga ibikoresho binyuranye nk'amaraso, zigakoreshwa mu gutera imiti yica imibu hirya no hino mu gihugu, mu buhinzi zikoreshwa mu gutera imiti yica ibyonnyi mu myaka, zigafata amashusho n'amafoto meza, ndetse no mu bukerarugendo aho zishobora kugaragaza inyamaswa zisurwa aho zigeze. Lambert Rurindana wo muri Fab Lab na Jean Claude Tuyisenge uyoboye ishuri New Generation Academy ryigisha iby'ikoranabuhanga rya drone ni bamwe muri ba rwiyemezamirimo bagaragaza amahirwe ari muri urwego n'imbogamizi zikigaragara. Kuje gutwara drone byasabaga ko ujya muri Dubai, muri Kenya n'andi yatandukanye. Gusa nko kumaze kwitubwira hari Akagera gasiga providing cyangwa sigatanga ubwo bushobozi no gutanga ayo masomo kubijyanye no gutwara ama drone. So navuga ko ni intambwe nziza, kuko ikintu gikomeye nuko ntabwo dukoresha ibikoresho tuvanye mu mahanga ibyinshi, turagerageza kubikorera ku ishuri kandi abana bakabigiramo uruhare kugira ngo ndetse binakunde bijye ku giciro gito. Iyo ugiye kureba ibiva hanze usanga bihenze, niyo mpamvu rero twahisemo yuko muri rusange n'ibikoresho by'isaha dukoresha tuzatubikorera ku ishuri. Leta y'u Rwanda yashyize imbere imikoreshereze ya drones muri serivisi zinyuranye, harimo niyo kurwanya malariya binyuze mu gutera imiti yica imibu hifashijwe drones. Abaturage bemeza ko byagabanyije malariya mu buryo bufatika. Mfite abana n'umudamu mu mwaka narwazagamo malariya nka kane, ariko ubu ngubu mu mwaka nsigaye ndwazamo malariya rimwe. Byatanze umusaruro gutera umuti. Iwanjye ubu rwose na supanete nararagamo imibu yabaga ihumbitse nk'uruhuri mbese, ariko ubu ngubu niyo wayikuraho waryama nta ugize. Mu karere ka Huye mu Ntara y'Amajyepfo hashyizwe icyicaro cyazo hagiye gushorwa amafaranga agera kuri miliyari 12 muri icyo cyicaro, aho zizahurizwa zikanahageragerezwa, ndetse hagashyirwa n'ishuri ry'abaziga iby'imikoreshereze yazo, ndetse hakanakorerwa ubushakashatsi. Umushakashatsi mu kigo gishinzwe ikoranabuhanga n'isakazabumenyi RISA, Dr. René Kabarisa, arasobanura amahirwe iri koranabuhanga rya drones rizaniye u Rwanda. Drone ikora ibintu byinshi. Drone mu buvuzi nka zipline. Hari drone ishobora kugeneka mapping ikayoreba ubutaka, hano hashobora kwera iki, hano hashobora kwera iki. Drone zikoreshwa mu kuhira imyaka. Hari drone zikoreshwa mu kureba ya conservation, wenda kureba wenda nk'inyamaswa muri parike, inyamaswa zinyura hano zimeze gute, kuko gucunga inyamaswa biragorana. Drone zikoreshwa mu bintu bitandukanye ndetse no muri entertainment. Ubona drone zikaze zikora amafoto meza cyane mu bukwe cyangwa se mu bakora amavideo. Aho abantu bose rero bafite ahantu bazajya bajya bagakora business zabo bakabona amafaranga bagatera imbere. U Rwanda ruretse gusinyana amasezerano y'inguzanyo ya miliyoni 37 z'amayero, ni ukuvuga asaga miliyari 41 amafaranga y'u Rwanda y'inguzanyo n'ikigega cy'Abafaransa cy'iterambere, akaba azashorwa muri uru rwego rw'ikoranabuhanga ry'utu tudege duto twa drones. Kugeza mu 2025 uru rwego rwa drones rukazaba rufite uruhare rwa miliyari 125 z'amadolari mu bukungu bw'isi. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.
naho abaturage baturiye bimwe mu birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro hirya no hino mu gihugu bashima gahunda ya Leta igamije gusaranganya ibiva mu musaruro w'amabuye y'agaciro acukurwa muri ibyo birombe. Ibyo bakaba bemeza ko bibafasha mu kuzamura imibereho myiza yabo. Adams Kwizera na Bienvenue Mbarushimana badutegura inkuru ikurikira. Kuva mu mwaka w'1930 hano muri Miyove niko hatangiye kuba hakorwa ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro y'ubwoko bwa zahabu. Uhereye mu mwaka wa 2017 hano nibwo hatangiye kuba hacukurwa ayo mabuye mu buryo bwemewe n'amategeko hakurikijwe n'amabwiriza atangwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe gaze, mine na peteroli. Nuko mubibona hano niho bita indani, nibwo buryo bukoreshwa mu gucukura amabuye y'agaciro mu buryo bwemewe n'amategeko nk'uko banabiherewe icyemezo mu mwaka wa 2017. Thierry Makombe, umwe mu injeniyeri bakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hano muri Miyove, aradusobanura byinshi kuri ubu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro buteye imbere. Hano dukurikije ubushakashatsi bwakorewe muri 2012, bagaragaje ko amafiro y'ahangaha agari amafiro yegeranye, amafiro ari paralele ariko hagati y'ifiro n'indi akaba ari metero zirenga 30. Icyo ni kimwe, kandi ikindi cya kabiri, amafiro ntabwo yegereye ku butaka. Iyo amafiro ategereye ku butaka rero gucukura underground uyasanga, noneho nibyo biri ekonomiko. Icyo kintu cyatumye gucukura underground. Umutekano w'abakora, bakora hano, icya mbere dukora risk assessment, bafite igikoresho bafite gas detector, bafite rebound hammer. Rebound hammer ikipima ikipima strength, ubukomere bw'ibuye turi gucukura, reka bitubwire uburyo dushobora kugira supporting. Ikindi cya kabiri, babonye ko abantu baba bambaye PPEs, aba yambaye helmet, aba yambaye safety shoes, aba yambaye n'amasarubeti. Ikindi cya kane tugomba kurebana nacyo ni ikintu kijyanye na gaz cyangwa se oxygen. Tuba dufite ama gaz detector, tugenda dupima level ya oxygen n'andi magazi si ari aho ngaho abakozi bakoreye. Usibye uruhare umusaruro w'ibiva mu mabuye y'agaciro ugenda ugira mu bukungu bw'igihugu, abaturiye ibirombe bicukurwamo aya mabuye y'agaciro nabo bavuga ko bibageraho binyuze mu bikorwa bagenda bubakirwa biturutse mu biva muri aya mabuye y'agaciro. Kiro turayishimiye cyane kuko gatumye tubona poste de sante ari nayo idufasha kugira ngo tubyare tutavunitse, tukagera tutavunitse. Ariko n'ikindi tuhabonera n'imiti yindi, ntabwo ari ukuza kuhabyara gusa. N'indwara zoroheje tuza hano ngaha bakaduhereza imiti, gukingiza dukingiriza hano ngaha. Ubwo rero twashimira nayo mabuye y'agaciro kuko nayo garakoze kuba garadufashije tukaba twarabonye iri vuriro. Inyungu ni nyinshi kuko cya gihe twagendaga tugiye duhetse abandi bari mu kazi kabo, nimba umubyeyi tumugejeje hano natwe biratworohera. Noneho kandi ikindi dushimira ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ni uko twubakiye inzu nk'iyi nziza y'akataraboneka. Amwe mu mafaranga aturuka mu misoro yinjizwa n'umusaruro w'ayo mabuye y'agaciro niyo agaruka akaza gukora bimwe mu bikorwa bitandukanye ku baturage. Urugero ni mu poste de sante yubatswe masaga miliyoni 485 yaturutse muri iyo misoro. Adams Kwizera, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Burera. Tuve muri ubwo bucukuzi bw'amabuye y'agaciro dukomereze mu buhinzi. Abahinga mu bishanga byatunganijwe kandi bagakoresha imbuto z'indobanure baremeza ko ari imwe mu ngamba zabafashije kuzamura umusaruro bikanatuma biteza imbere mu buryo bwihuse. Inkuru twateguriwe na Ntete Olive. Ni mu gishanga cya Nyagisenyi Rufigiza, abahinzi bazindukiye mu bikorwa bitandukanye birimo gutera ibihingwa no kubagarira ibimaze kumera. Uyu ni Uwamahoro Beatrice uhinga imboga muri iki gishanga, avuga ko guhinga mu buryo bwa kijyambere akoresheje imbuto y'indobanure bimufasha kubungabunga ibihingwa bye no kubona umusaruro mwinshi. Mbere twarahingaga tugafata amashu tutaciye umutabo tugahita ducukura tugatera, twaba twuhira tugakandagiramo, ariko ubu ngubu duhinga neza uca hariya ukuhira n'undi ruhande ugaca ahandi ukuhira, ukabusangana ibihinzi bwiza bwa kijyambere. Uwamahoro kandi agaragaza ko gukoresha imbuto byazamuye umusaruro we bikamufasha kwiteza imbere mu mibereho ya buri munsi. Kera hari amashu twajyaga duhinga aba mu bikombe, ari amashu nta musaruro yaduhaga. Twarahingaga amwe akabumba andi ntabumbe akera utuntu dutoye. Aho twahingiye imbuto z'indobanure z'amahiburide nukuri umusaruro turawubona ushimishije. Ndishyura abana ku ishuri neza, atanga mituweli, nkizigama,
ugasanga rwose harimo ikintu cyahindutse. Muri iki gishanga kandi hari inzu zikorerwamo ubuhinzi bwa kijyambere zihingwamo imbuto z'ubwoko butandukanye. Turi mu nzu y'ubuhinzi iri mu gishanga cya Nyagisenyi Rufigiza. Iyi nzu y'ubuhinzi ikorerwamo ubuhinzi bw'inyanya. Ni ukuvuga ngo ni inzu eshatu cyangwa se icyo twita greenhouse mu ndimi z'amahanga. Kuri buri musaruro izi nzu eshatu zitanga umusaruro wa toni imwe. Ni ukuvuga ngo buri cyumweru bashobora gusarura kabiri, bivuze ko bashobora kubona toni ebyiri kuri buri cyumweru. Baradusobanurira uburyo gukoresha imbuto nziza bifasha mu kuzamura umusaruro. Kubwira hari imbuto zitwa hybrid. So hariyo ibride yo hanze na ibride yo mu nzu. Ku zingizi zizamuka zigere kuri metero zirindwi. Nuko ngo butuje kuziryamisha zose zikomeze zijye hirya. Zigera hirya zizamura umutwe. Zikazaho inyanya tugasarura tukonyera tukaryamisha. Tuzarinda tugera hirya. Nuko bango aho tugereye hangaha kuri rwego tugezeho aha. Urabona uturutse hasi hano twatangiye gusarura. Turinze tugera urabona ko nizo twasaruyemo hano hano. Aho tuvugiye mu magrini yose kwa gatatu turangiye gusarura toni zirindwi. Aba bahinzi bakoresha ingemwe zateguwe neza mu buryo bwa kijyambere mu rwego rwo kwirinda ibyonnyi. Jean Nsabimana umuagronome ukurikirana ibikorwa by'ubuhinzi muri iki gishanga asobanura akamaro ko gutera izi ngemwe mu buhumbikiro bwa kijyambere. Umubare w'ingemwe wangirikaga bataratera waragabanyutse, bakaba bizeye ko ingemwe yateye n'undi arizo ari bubone agiye gutera. Iyi naje arizo ari bubone agiye gutera. Ubwo rero ni inyungu ya mbere. Inyungu ya kabiri ni uko uru rugemwe ureba ntabwo rwangirika mu gihe cyo kurutera ngo rucike imizi. Hano urebye urabona imizi yarwo. Ibu rero ntabwo bimeze nk'uko kera binazaga hanze bigasaba ngo najya gukora transplantation cyangwa gutera arandura urugemwe arukuye mu butaka. Icyo gihe rucike imizi. Aba bahinzi babona uburyo bwo gucuruza umusaruro wabo binyuze mu kigohore ko kibumbiyemo urubyiruko rw'izi buhinzi muri Israel. Irabaruta Umuhire Basil agronome mukuru wa Horeko asobanura uburyo bunganira abahinzi. Twebwe rero abatekinisiye ba Horeko aho turi mu bishanga duherekeza umuhinzi muri urwo rugendo tugafatanya gushaka ibisubizo by'ibyonnyi n'indwara bigenda bigaragara, ariko nanone tukabahuza n'amasoko atandukanye yabayo hano imbere mu gihugu cyangwa haboneka n'amahirwe yo hanze. Muri iki gishanga abahinga inyanya babona umusaruro uri hagati ya toni 35 na 45 kuri hegitari. Amashu basarura toni 40 kuri hegitari. Ku miteja haboneka toni 11 n'ibice 5 kuri hegitari. Intoryi ni toni 15 naho kokombre zikaba toni 20 kuri hegitari. Nete Olive, Televiziyo y'u Rwanda i Kigali. Dukomereza amakuru ajyanye n'iyobokamana. Abayobozi n'abayoboke b'itorero ry'ababatiste basaga igihumbi baturutse hirya no hino ku isi bari mu Rwanda mu giterane cy'iminsi igera kuri ine kigamije kwizihiza imyaka 40 umuryango w'ababatiste muri Afurika umaze ushinzwe Pastor Rick Warren wamenyekanye ku gitabo yanditse cyitwa ubuzima bufite intego. Ni umwe mu batumiwe kubwiriza muri iyo minsi ine. Uhagarariye amatorero y'ababatiste mu Rwanda mu Rwanda Shaka Thomas aragaruka kucyo iki giterane kigamije. Ryari ihuriro ry'ababatiste muri Afurika ariko turi kumwe n'abayobozi b'ababatiste ku isi. Aho twarimo twishimira imyaka 40 umuryango w'ababatiste muri Afurika umaze ubayeho. Kandi byo twaganiriyeho nibyo tuzakomeza kuganiraho, kuko ni igihe tufite iminsi ine turi kumwe tuganira uburyo umuryango w'ababatiste ku isi warushaho gushyira hamwe no guhuriza hamwe imbaraga bafite n'ubumenyi kugira ngo turusheho gukomeza gukora umurimo w'Imana duharanira ko tugera naho tutaragera, ariko cyane cyane kandi aho twageze aho tugiye dufite abakristo bacu duharanira ko imibereho yabo irushaho guhinduka mu buryo Imana yishimira. Hanyuma umuyobozi mukuru w'urwego rw'imiyoborere RGB Dr. Yusta Kayetesi yagaragaje ko kuba u Rwanda rwakiriye iki giterane bifitanye isano n'uburyo leta ikorana n'amadini n'amatorero ndetse no korohereza abagana u Rwanda. Birumvikana rero ko muri gahunda zacu nk'igihugu biroroshye kuza kuko abanyafurika nta nubwo bakenera visa. Byaroroshye rero ko bahindura bakaza hano kandi bagahura n'abanyarwanda byoroshye ko bemera kubakira. Icyo ni icya mbere, kuko twabaye igihugu cyahisemo kujya twakira inama ngira ngo icyo tukirebeye mu bukungu ni icya mbere. Ariko icya kabiri kuba amatorero ahitamo kuza guhurira mu Rwanda
nuko abona n'ubuhamya bw'u Rwanda aho bugana ngira ngo mwabyumvishije umwe yavuze mu bashyitsi Secretary General wabo yavuze ngo u Rwanda rwafashe ingamba zikomeye zo gutuma amatorero ashobora gukora mu buryo bwa kinyamwuga muri iki giterane kandi hanatumiwemo nandi matorero ibi bifatwa nk'umubano mwiza cyangwa se ubumwe mwiyobokamana no kuza kwifatanya na denomination y'abatista urumva ni ubumwe rero kwifatanya n'aya matorero y'ubumwe bw'abatista twe byadushimishije cyane baduhaye ino invitation bati muzaze twifatanye twumvishe bidushimishije twumva birimo bitanga icyizere yuko turimo turenga imbibi z'amatorero ahubwo turimo tugera mu kigero cyo kuba ku itorero rya Kristo uko akarango kabitweretse twinjiye makuru avugwa muri sport cyangwa se amakuru y'imikino twakire mugenzi wanje Titi Thierry Kayishema Wironeza Wironeza mu ngingo z'ingenzi ari ukuntu wavuze ubukungu butifashe neza mu ikipe y'ubabura ntiyacyaka mbabura ntiyacyaka umuntu yakwibaza ngo umujyi wa Kigali kugeza naho umutoza Sezera mu minsi yashize ikipe yari mu biganza bya Shema Fabrice akaba yaranifashe cyane mu mikino mpuzamahanga basohokagamo barwanye intambara zo gushaka igikombe ntibyakunda ubwo shampiyona yajyaga gutangira Shema Fabrice yatangaje ko atakiri kumwe n'ikipe wari perezida wayo icyo gihe witwa Fred Seka niwe wayifashe yari vice perezida niwe mukanya amaze kwegura nawe areguye nyuma yuko n'umutoza yeguye umutoza nawe yamaze kwegura nabo bajya begura aha ku munsi w'ejo bakinnyi bagomba gukora imyitozo ariko bavuze ko ntawo bazajya kuko ntibakirya ngo babone imbaraga zo gukora imyitozo ubwo nibwo buryo bwabo bwo kwegura ya ubwo nibwo buryo kuko bagifite amasezerano kandi akenshi bo bahitamo ko amasezerano ahubwo ikipe yamwirukana nk'uko umutoza Kasa navuga ngo kuri we ahisemo gusigasira navuga ngo ahazaza he uko ikipe kugeza ubu ya 13 mu makipe 16 mu mikino 11 imaze gutsindamo imikino ibiri gusa yeruka kumwe n'ikipe ya APR FC igitego kimwe kuri kimwe navuga ngo kugira ngo akomeze kwanza CV wa Kigali niwo utanga support yose financial yeah. Cyangwa se kuko ikipe ni yabanyamujya ko ntaga abanyamugira abafana bayo nta hantu gusa umujyi unafasha benshi kuko ubanza utuyemo na benshi bafasha na Gasogi ya KNC bakanafasha na Kiyovu Sport y'Inyamirambo habaye igitekerezo benshi bagiye babaza n'ubwo bitaba ukipimwe bahoze benshi babyibaza bati kuki amakipe atahuzwa akavuga ko ngo ari abantu muri Kigali batakemeye ko amakipe ahuzwa gusa kugeza ubu ntekereza ko ariho bigana kuko niyo cyo bivugwa mu minsi yashize bavuga ko nabo ngo umumbundo utakijya kumbabura bityo rero bwo no kuza gutegereza uko bigenda ikipe ya Kiyovu ifite APR FC muri weekend mu gihe ikipe ya ikipe ya Kigali yagombaga kumanuka mu karere kawe cyangwa ikipe ya Mukura aho ngo bemorera mu mujyi wa Kigali ariko hari abandi baturage mu mujyi wa Kigali bo bavuye mu karere ka Nyagatare bishimye ikipe ya APR FC imaze gutsinda ikipe ya Sunrise igitego kimwe ku busa wari umukino w'ikirane bakiniye rero kuri Stade Gurubuta igitego cyaje kuboneka nyuma y'ikosa witwa Meya Jandamo yakoreye kuri JB maze Victor Mboma atsinda igitego cye cya munani muri shampiyona akaba yari ari intsinzi itumye ikipe ya APR FC kugeza ubu ngubu yo mu rutonde rwa shampiyona mu 2025 ikurikiye n'ikipe ya Musanze muri shampiyona y'u Rwanda ubundi nge mvuga ko iyi kipe ya APR FC yari we shampiyona ikingiriza abari inyuma amakipe 15 asigaye ku buryo umuntu anavuga ko kenshi yamaze kujya imbere namaze kwiza intera biba bigoye kugeza ubu niyo kipe iri muri shampiyona itaratakaza itaratsindwa kugeza ubu ngubu ikipe ya APR FC izakina Kiyovu Sport kuri wa gatandatu ku isaha ya saa 12 reka tube muri football tujye mu mukino w'amagare aho hari gutegurwa isiganwa ryiswe umusambi Gravoless Gravo ni ubwoko bw'amasiganwa y'amagare aho bagenda mu muhanda navuga ngo utari w'ibitaka aho bakoreshwa amagare ndakumera nk'asanzwe akoreshwa mu muhanda nk'uko tubona za Tour du Rwanda iri siganwa rero rikazakirwa mu karere ka Burera ndetse na Gicumbi aho rizazenguruka kimwe mu bishanga bihari byitwa igishanga cya Rugezi hazakina ababigize umwuga abatarabigize umwuga ndetse abanakine amagare ya Matabaro reka tujye muri Champions League We
Uyu ni umusozo w'amakuru twari twabateguriye. Dukomeza kubashimira mwe mwese twabanye muri aya makuru kandi dukomeza no kwifuriza kunogerwa na gahunda zose Televiziyo Rwanda yabateguriye hamwe n'ikipe ngari ya Televiziyo Rwanda yamfashije kubategura no kubagezaho aya makuru. Turabashimiye tubifuriza kurindwa n'Imana.